Yes, reka tuwasuze mwese abakunzi ba Isano Radiant TV wherever you are, wherever you go. Gahunda ni ya indi n'ugukora subscribe, share, like, ugakanda akazogera amazi amakuru yacu akakugereraho ku gihe. Uyu munsi rero tugiye kugaruka kuri bimwe mu byamamare bikomakomeye ku isi byagiye bikururwa n'imiterere ndetse n'ikimero cy'abanyarwandakazi ku isonga aho tugenda dusangamo nka Yolo de Queen muramuzi cyane ndetse na Shady Bush ubwo muragenda mumenya byinshi bitandukanye nizera ko turi kumwe. Gahunda nyine ni ugukora share, like, subscribe, ugakanda akazogera amazi amakuru yacu pa ni kugiye nyine. Murabyumva, nje nitwa Jean Damascene Nturanye nabo Nonda ugiye kubagezaho aya makuru agezweho abavugwa hirya no hino ku isi ndetse no mu Rwanda muri rusange, twibanda kw'ibi byamamare tugiye kugarukaho. Burya baravuga ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Benshi bavuga ko abanyarwandakazi bafite uburanga n'ikimero by'agatangaza bikurura abagabo, ariko nkatwe muri rusange nk'abanyarwanda nyine yuri muri shuguri zawe burya ebana kugira ubibone abari hatari hatari kabisa. Ibyamamare tugiye kugarukaho rero muri iyi nkuru nibyo hirya no hino ku isi bifite amazina akomakomeye hirya no hino ku isi aho dusanga nyine bigenda bikururwa n'abakobwa beza abanyarwandakazi bafite ikimero n'imiterere myiza uburanga buhebuje butangaza benshi. Ndizera ko turi kumwe cyane. Mu Rwanda inkumi zamamaye ku mbuga nkoranyambaga abenshi bavuga ko ikimero cyazo cyatumye zigarura imitima y'abagabo batari bake. Abenshi batwarwa n'amafoto agaragaza ikimero cyazo azishyira ku mbuga nkoranyambaga zikoresha cyane cyane Instagram. Akenshi usanga hari umunyarwanda waciye umugani ugira uti umutima ukunda ntiwihishira. Nkuko twabigarutseho usanga abagabo batwarwa n'ikimero cy'izi nkumi, amahitamo yabo akaba yo guhitamo gukurikirana ubuzima bwazo umunsi ku wundi. Aba bagabo barimo ibyamamare bikomeye ku isi ari nabyo tugiye kugarukaho. Number one, numero ya mbere turasanga umugabo witwa Drake. Ni umuhanzi w'umunyamerika, ni umwe mu baraperi bafite ibihembo byinshi mu muziki. Afite ibihembo 192 birimo 27 bya Billboard Music Awards n'ibindi bya Grammy Awards. Ari mu banyamuziki bagize igikundiro mu gihe cye ku buryo byamuhaye ubutunzi n'icyubahiro ku isi. Drake ni umwe ufite abamukurikira batari bake barimo inkumi zitabarika hirya no hino ku isi. Aza ku isonga mu byamamare bikomeye kuri uyu mubumbe byakuruwe n'ikimero cy'abanyarwandakazi. Ikimero cya Yolo de Queen cyatumye umuhanzi amarangamutima ye amutegeka maze amahitamo ye yifuza kujya amenya iby'uyu munyarwandakazi w'ikimero buri munota amukurikirana ku rubuga rwa Instagram. Ni umunyarwandakazi ufite inkomoko mu Burundi, akaba nawe amaze kwigarura imitima ya benshi ku mbuga nkoranyambaga kubera uko agaragara. Iki kizungerezi gifite imiterere idasanzwe yagifashije kwitwa igishongore n'abatari bake ku isi. Iki kizungerezi kandi Yolo de Queen Drake aragikurikirana kuri Instagram umunsi ku munsi. Mu gihe gito amaze kuri Instagram, Yolo de Queen amaze kugira abamukurikira batari bake. Umukobwa kandi Yolo de Queen asanzwe ari umunyamideli, yatumye havuka ihangana rikomeye mu bafana hagati ye na Shady Boo rishingiye ku muntu ufite ikimero cyiza kurusha undi. Ku mwanya wa kabiri turasanga umuhanzi Diamond Platnumz ukomoka muri Tanzania. Nta ubishidikanyaho ko iki cyamamare mu muziki muri aka karere no ku isi cyaba gikomeye mu bahanzi bakomeye bari kuvugwa kuri iyi si. Tuvuye muri Afurika n'isi yose iramuzi Platnumz. Ayobora urutonde rw'abahanzi bafite indirimbo zarebwe cyane kuri YouTube mu mwaka w'2020 ndetse na 2021. Yakoranye n'abahanzi bakomeye ku isi nka Rick Ross, Koffi Olomide n'abandi benshi. Uyu muhanzi nawe Diamond Platnumz yatwawe n'ikimero cy'abanyarwandakazi barimo inkumi n'abagore maze atajuyaje amahitamo amuganisha mu kubakurikira bikamufasha guhora yirebera ikimero cyabo umunota ku munota ku mbuga nkoranyambaga zabo. Aba ni bamwe mu banyarwandakazi Diamond Platnumz akurikira kuri Instagram. Ku isonga hari Shady Boo, uyu mubyeyi w'abana babiri
abatari bake bahamya ko ari ikizungerezi ku buryo bwiza n'ikimero bye byamugize icyamamare ku mbuga nkoranyambaga haba Twitter, Instagram ndetse n'izindi. Diamond Platnumz ikimero cya Shadibu n'ubwiza bwe imiterere ye ibi byatumye nawe ashiduka ahitamo kumukurikirana umunsi ku munsi cyane cyane ko hari n'amafoto agenda bigaragaza ko hari naho bagiye bahurira kimwe n'ubutumwa bugufi bagiye bandikirana ku mbuga nkoranyambaga kugeza ubu Shadibu akurikirwa n'ibihumbi birenga 800 ku rukuta rwe rwa Instagram ubwo udashyizemo izindi mbuga nkoranyambaga amafoto n'utuvideo tugufashira kuri izi mbuga zitandukanye bituma benshi bamwita Slay Queen ahanini kubera uko aba yambaye cyangwa ibyo aba yikora mu mashusho magufi bizwi nka vi icyakora na ubwe yigeze kwiyemera ko ari Slay Queen amafoto menshi ari kuri Instagram ye aba yambaye imyenda umuntu atatinya kuvuga ko ikurura abagabo ibi byamuhaye kandi gukundwa n'ingeri zose agira igikundiro gihebuje mu mitima ya benshi cyane cyane abagabo badatinya no kubimubwira kuri izi mbuga nkoranyambaga ze yafashe bugwati imitima y'ibyamamare hirya no hino ku isi amahitamo yabyo aba yo kumukurikira umunota ku wundi ahanini kubera ikimero cye nta wakwirengagiza ko Diamond yigeze kuvugwaho kugirana ubucuti bwihariye n'uyu mugore icyakora bombi bagiye bavuga ko ari inshuti zisanzwe hari n'amafoto yagiye nyine abagaragaza bari kumwe hirya no hino iki cyamamare kandi ni Diamond Platnumz yakuruwe nanone n'ikimero cya Rode Queen unakurikirwa n'umuraperi w'umunyakanada Drake nk'uko twigeze kubigarukaho haruguru Rode Queen abenshi imiterere ye irabakurura aba banyarwanda kazi Diamond Platnumz akurikira kuri Instagram harimo uwitwa Radus Mdele ukoresha izina rya Radus M kuri Instagram ye abadusorejeho ni tsinda Chari na Nina aba nabo Diamond Platnumz arabakurikira ku mwanya wa gatatu number 3 turasangamo French Montana uyu muraperi usanzwe yitwa Karim Karboch no umunyamerika uvanze n'umunyamaroc afite izina rikomeye ku isi mu muziki kubera indirimbo ze zitandukanye zakunzwe na benshi nka Unforgettable n'izindi iyi yabaye indirimbo ye ya mbere yatumye yinjira mu bahanzi bafite indirimbo zaje mu myanya 10 ya mbere kuri Billboard Hot 100 uyu nawe ari mu bakuruwe n'ikimero cya Yolo the Queen imitima y'ibyamamare yayifashe bugwate ku mwanya wa kane turasanga uwitwa Rude Boy wamenyekanye cyane mu itsinda rya P Square ni impanga ya Peter Okoye abavandimwe bamamaye mu itsinda rya P Square mu bakurikira harimo uwitwa Umuhoza Clarisse akaba ari umunyamakuru wa B&B FM umwezi ndetse na Rugema Ansang nawe akaba ari umunyamakuru wa radio B&B FM umwezi undi yitwa Ange Ben icyakora uzwi cyane mu bakurikira ni Shadibu nawe akurikirana Shadibu umunsi ku munsi ku mwanya wa gatanu nanone turasanga Peter nawe wo muri P Square ni impanga ya Rude Boy uyu nawe yakuruwe n'ikimero cy'abanyarwanda kazi bagaragara neza ku mbuga nkoranyambaga bari mu witwa Match Dior umunyarwanda kazi wa mu gihugu cy'Ubwongereza akaba ari naho yiga hari kandi uwitwa Charlie Lynn nawe udafite ikindazwiho usibye kumu nawe rushobora kuri umukunzi waba bantu ubakurikira iki kiganiro cyangwa aya makuru yose tuba tugenda tukwegeranyiriza nawe yagufasha ukomeza nyine ugenda ukurikira Isano Radiant TV ukora share subscribe like ugakanda ukazogera amakuru yacu akagenda kugeraho ku gihe turagenda dukomeza kubategurira n'ibindi bitandukanye amakuru yacu nyine ndizera azajya agenda bageraho ku gihe bitewe nuko nyine mwakoresheje iyi Isano Radiant TV aho nyine nabasabye ko ari ugukora subscribe share like ugakanda akazogera amakuru yacu akakugeraho ku gihe pa gahunda ni yayindi nge ndi Jean Damascene nturanye nabo nonda mukomeze mugubwe neza turabakunda cyane sant san.